aracyitwa Ange Mutoni ariko benshi ntibahindura amazina ni kwiki uwo utashatse nk'akazina k'ubustari umuhanzi mwakoranye ni nk'ihe n'uwo ugifite vibe wumva bigendana ku buryo iyo muri gukorana bitakugora cyangwa se udashakamo kakantu ko kubanza kwadapta no kumwakira nta kubeshye kandi ntabwo ari kukubeshya we pull up we don't care about your feelings pull up feeling high up on the ceiling pull up namichino with the team in tuko tayari bring the heat then pull up cause we live in la vida loca straight from Kigali I mean that proper abadutesha umwanya tuti toka abandi mufatane we go like isompa The Choice Live The Choice Live Angel Mutoni Wagwan Wagwan Big things are going How are you? I'm good. Namahoro. Namahoro. Shakunyana muri patwa. Icyo nari nzi cyangwa ni wagwa. Wagwa nange ni icyo nzi. I feel in island. Ni ibyo ngibyo nange. Ngo natangira gushyira mu ngo Selassie yaye. Konkadia. Ibyo nabyo nzi. Babylon. Iwe nari mwe tuvugamo n'ibitutsi tutabizi. Icyo kibazo cya trend. Meze neza? Ni sawa. Urasa neza kabisa. Thank you so Looking much. Good. Sinzi kugira inama tatuwaje. Eh, ndayafite a few. Eh. Yes. Couple of them. Ni ngatunga eh? Afite nka tungaye se buriya nka dutatu. Wowe kwabanje kubitekerezaho. Ni dutatu. Mbo kubona tubiri. Arije wibagirwa. Arije wibagirwa. Nge ndi kubona tubiri gusa. Yeah, dufite dutatu. Mfite dutatu, yeah. Akanyuma kari eh, kandi kubona kanga koko kaboko. Kaboko. Akandi kari hano. Ako kari umeze nk'umuntu uri kukamisha. Oya. Nagaki. Naga flower. Nakarabo. Yes, akarabo. Kora ko na uru rabo. I guess niba ari ibyo nyine nibyo. Nibyo. Okay, it was a question but at the same time take it as a compliment. Ah, thank you. Urakoze cyane, urakoze. Yeah. Hari hachiye means by the way. Wari ugiye mudukise kutaherukaga kutugeraho. Eh, apana gukora kutugeraho. Kubageraho. Yeah. Ewana nari nyine hari ukuntu uri gutegura ibintu neza kugira ngo bize uze kuza nyine utaza nta kintu ufite abantu. Yeah. Yeah, so ngewe nashakaga kwanza nkabitegura neza nkaza nyine mba afite ikintu cyo kuvuga n'ikintu cyo kubereka ibintu nk'ibyo. Yeah. Ako brewsko mba numva nka Angel nk'igihe kinini atakimara mu Rwanda sinzi sindakubona ugenda man bar ariko mba numva igihe kinini utakimara mu Rwanda ngiye mba mpari ndahari ariko nyine mba nihishe cyangwa uragenda ndagenda ariko nkagaruka ariko ndahari cyane ndahari okay ukunda kujya he na he keretse ngiye mu kazi nyine hari hashize igihe ariko ntagenda kwera ibintu bya covid byabaye bitabigira traveling ibataf ari kubundi ngiye mba ngiye kwera akazi nta kindi yeah akazi kose ukora kora kabisa ukavuga gute kare akana akazi kose ukora kora I'm with your aura energy big to get on yeah roza kutoa kapera kio flow ngenda ikunda personal cha kabisa mukanya gatoya wena gwikunda brain ndayikunda cyane kindi kintu ngundira Ange ari mu abakobwa cyangwa se abahanzi mu Rwanda bameze neza kandi ubona ko bayikora neza ariko no kintu kirenze nuko nta like aracyitwa Ange Mutoni ariko benshi ntibahindura amazina ni kwiki uwo utashatse nk'akazina k'ubustari uzi iki igihe nashatse gukora music nkiyijyamo nange nabitekereje guhindura izina but I was like you know what ngenda shaka ko nyine izina ryanjye riba like a legacy basically kugira ngo na kera nyine ari izina ryanjye barimenye like it's going to be something ihari utagomba gushakisha kure you know like uvuze Angel Mutoni ahita menya ko ari ngewe nubwo yaba yareba muri identity byose you know yeah and I wanted to be like a legacy thing okay eh ari ukuntu umuntu wibaka izina akajya asubira inyuma akajya kwisobanura ngo yee ngo niwe ngewe exactly urumva ngo nuko bashyize amazina y'ababyeyi n'iki ariko bashaka kubizamurira cyane we yeah kandi na bahitamo it's really nice nakubonye muri video ya Nelly Ngabo harya yitwa God kuri kera harya nihe nagacupa naga some yes agacupa aho atangira no kuri radio nishimiye nako I was like wow hey aba bantu mbere hose bari he I mean
Nje bansabye kuba like the babita video vixen, yes. And I was like, of course, nel gabo se kumwemera. So I was like, yeah, I have to do it. Yeah. Nago twari tuziranye neza kuko nari nzi cyane cyane ntuza oh my god, izina rye riragiye. Clément. Wow. Manager. Clément. Yeah. Na ntuza na wakoze video umvandana anyway, sorry. Video. So niwe nari nziranye nabo. Yeah. Umva. Niwe nari nzi and then baraduhuza. Ariko twari tuziranye kwa kundi tubona nawe urabiza abartiste uhura ahantu gutyo hi ariko tutari twahura neza. So icyo gihe twakoze video tutaziranye neza. It was very awkward but iko byiza nyine byahise biba. Usaro wabaye mwiza cyane. Byahise bishamo. Yeah. Nyuma ya video nta muntu wakubwiye ko muberanye. Ntago bari babimbwira. Nta muntu wabimbwiye kabisa. Nta kintu na. Nobody did, I just did. I mean, okay. Tago bira hahafi. Wowe ntago wabibonaga. Nari ndi mu kazi. No, I mean, nyuma y'akazi video yamaze gusohoka. No, he's a nice guy. Ariko nyine ntago mba nabirebye ibyo ngibyo. Ntago wabirebye. Ni nk'uwe mana kugiye kwigira. Nje ewana ni business. Munyamahanga. Ukita kugenda twinjira. You know what I mean, za? You're trying to be a stranger on that topic. I mean, it's not a stranger. It's more of like I have a point. Manage if they point to. Waje ufite ibintu urimo kureha. Yeah, so if we're going to do the video, we do the video bikahita bigira. Kandi baravuga ngo warya ni icyo kura ku nzira. Iki jya Rwanda kiranze. Eh, udushakira uwo mugani ariko wa gato ngo hari undi uvuga ngo wa maboka zaguye abona mukira mu kanya. Ngoba ukazaguha uyabona mukiramukanya. Ubonana na Neri ngabo nti mwahise mu connectinga. Yeah, twahise dukora n'indirimbo imwe after that kuri album ye, indirimbo yitwa Church Boy. So naho ngaho nyine twahise tumenyana dukora indirimbo and you know since then we're friends, so it's nice. Yeah. Ishuti ikura kunzira, right? Ishuti nzima ikura kunza something. Ishuti nzima ikura kunzira. Yeah, something like that. With the track what drop is in a Kivumbi. Yes. Yes, Kivumbi King, of course. Yeah. It's a nice the one. The bad man. Yeah. Bad man Kivumbi, yeah. I think what comes out to Kireba, we need to go before Kabyo ku Yireba. What's your time? Yeah, I think that's a very good idea. Is it cool. Okay with you? No problem. It's a lovely and beautiful tune, ladies and gentlemen. Angel Mutoni na Kivumbi. Track is his akabisa. You did an amazing job, Kavis. Yeah, mwakoze akazi keza. Flopping. I appreciate that, Kavis. Yeah, ntago cyakoze Kivumbi yahora nanje ngo bakore ikintu kibi, Kavis. Urese urumva Kivumbi kunarenze nawe. No, no, nawe. Muhanzi cyangwa se umuntu mwakoranye indirimbo ukumva nyine vibes ziravamo. Ahubwo nguciye mu ijambo. Hari ikindi kibazo wari ugiye kumubaza mbere nk'icyo. Ariko cyo ntago cyari kumuhanzi urakibutse. Ngo ni nk'uwuhe mu wagitangiye nka gutyo urabyibuka nawe nuko nahise muca mu ijambo turi kuvuga ku bintu bya Neri ngabo ntabwo bivuga ko wari utangiye kumbwira ngo ni nk'uwuhe mu na nyiri kumubwira ngo ntabwo abantu bababwiye ngo baraberanye nanjye kutamubaza nti ni nk'uwe yabonye baberanye uzi ko wajya ngo nari nakurebye mu bwonko wari wikomereje azanye mu bibindi atanyibarize yayindi yewe uzi ko byemeye ujyana ibibazo bidasubije okay reka here bas ku cyo wowe ushaka cyane ushaka okay rero bageze bakubwira mu bantu cyangwa se mu life stance bakubwiye ko muberanye niba udafite umukunzi niba ufite umukunzi bituwe commenting wasanga nawe ari umuririmbyi Jese kuba urabambira ngo mberanye n'abantu bose so it's ntabeshye nuko bigenda nago navuga ngo abantu benshi abahanzi kandi ndi kuvuga yeah ni Mike bande Mike kayora iyo babonye umukobwa ari kumwe muri video cyangwa kuri muri mu ndirimbo bahita babivuga ngo oh ko muberanye kandi Amashuyi. Eh?
I hope so. I mean, I'm going to adapt to situations. Ibazi yo Knowless adahura na Clement Man. Yaba Knowless tu. Na wamenye. Uzi ukuntu yamuhinduriye ubuzima ibintu ari kumukorera. Ariko nyine ntabwo wabimenye. But anyways, yeah. Njyewe ngiyo nabikubabwira tugeze. Aba yamarido. Yes, yes. Nta kintu bitwaye. Icyo umukobwa ashaka n'Imana ibigishaka ndi siko bavuga. Kabisa. Mu gifaransa cyanjye gikeya. C'est que la femme veut et Dieu aussi le veut. Mu gifaransa cyanjye gikeya. Yeah. Baro gikomeza. Twese gikomeje. Yeah. Mu bahanzi bose mwakoranye cyangwa se nabo wifuza gukorana. No. Reka tureka abo wifuza gukorana mu bahanzi mwakoranye ni nkihe n'uwo ugifite vibe wumva bigendana ku buryo iyo muri gukorana bitakugora cyangwa se udashakamo kakantu ko kubanza kwadapta no kumwakira. Nta kubeshye kandi ntabwo ari kukubeshya. Abahanzi bose nakoranye nabo nta bibazo nagiye mpura nabyo. Ni it's always ni smooth kabisa abantu oya nibyo ntavugishije ukuri kuko nari mbizi ko ndi kugira no abantu benshi nkaba bitray naba nyine bakivumbi bandi bose like every time I work with an artist hari ukuntu nyine aba artist kandi nchuzinga gukorana nabo nuko mba mbizi ko tuza guhuza kandi tuza kumvikana and then tukakorana nyine mu buryo buri like that makes sense you know yeah. So nta kibazo nari nahura nacyo yet so nibibanza ababwira ariko ubundi nge tube twihanganye mu gihe tugitegereje nago nari nahura nabo kabisa. Then you bounce. What is this track about? It's about bouncing. It's about bouncing. No, you know, track, you know, it's a fun track. It's just a club song, you know, yo kuvuga ngo nyine ngize ahantu kiyumva, you know, feeling good. It's a summer song, so ni track twakoze just for me deja twayikoze nyine tutatiganyije kugira ngo isohoke right away ariko twabonye ko muri summertime igomba gusohoka and it's part of an album ndi gukora kuri album ubu ngubu and izasohoka in the beginning of next year ariko yingi twavuze ngo tugomba kwisohora kandi kivumbi ni ugomba kwikoraho and we're like it has to be fun it has to be for the people nyine just to enjoy and have a good time basically yeah ni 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 yo kwishima and stuff like that yeah for summer yes obviously kintu cy'album numva cyakoza mbere yuko usoreza album mu mwaka utaha hari izindi project ufite hagati uzasohora cyangwa se yes ndashaka kuzasohora nk'indi imwe cyangwa maybe ibyiri sinzi tuzareba but yeah tufite gahunda zo gusohora collab cyangwa iri single I can't be sure nago nari nabimenya neza ubu ngubu kuko turi kureba what makes sense hari ukuntu nyine ubikora ukavuga ngo ngiye kwikora ngiye nyine noneho ukahita wumva uyu nguyu agomba kujyaho so turi muri process ubu ngubu yo kureba yeah I think one of the miss she's wakoze is it an EP ibyejo ni ibyejo yes yitwa for now ni EP nakoranye na Dr. Ganji producer wo muri Green Fairy twakoze collaboration hagati yawe ari nanjye yeah so indirimbo zose niwe wazi producing ze nanjye ndazandika so yeah muri iyo ngiyo nyine niyo harimo step in like yakinye yeah so yasohotse last year muri September for now tubikora ubu ngubu ibyejo ni ibyejo nayisohoraga kuvuga for now nyine reka mbaha kangaka ibyejo ni ibyejo kabisa yes mu kuvuga ibyejo ni ibyejo ni ukuvuga ko umuntu agomba kuba muri moment utekereza ibyo urimo ubu ngubu ubikore ukore iki and then ibyejo tuzaba tubireba ejo kuko bibara bejo exactly ibyejo bibara bejo ni ukubaho nk'aho uzapfa ejo
Yes, ndaye yemera Peter. Eh? Ko ugomba kuba nkuzapeja. Ngo hari interuro umuntu avuga mbere yuko akora amakosa menshi cyane. Life is too short. Na wamenya ibyo umuntu yapfa byeje barabeje. Nubwo atorashya kandi buri mu mazi. That's very creative. Amazi subwo ntaga buzimya. Ibazo gato ari kuhira mu mazi n'abuzimye. Yongiye bibaye. Byarandi. Nubwo tinu n'igena rinzi ngo ni ndege irashya. None nubwato. Uri mu mazi. Ara kandi kantu bavuze ngo utinya umuntu watsumurira ajunditse amazi. Imagine iyo fenomene. Bariya. Niba ari yaba nabaki, niba ari abasinga ngo batsumurira bajunditse amazi mana. Abasinga batsumurira. Okay, nago ndishuwa niba ari abasinga ariko ari kuna vuga ngo bariya, cyawuriya yatsumurira ajunditse amazi. Ariko harimo ibintu byinshi kabisa. Urabona bagize nka birthday bakakubwira ngo zimyiri ya cake ufite amazi mu kanwa. Eh, ubwo se ntago byakunda. Eh? Wayizimye. Nyine wayizimye ariko se iyo cake se barayirya. Ubwo amazi nayo yamenekamo. Eh, so none umuriro wo kwatsa urumva amazi nagagomba kumenekamo. Ko amenetsemo wazima burundu. So ugomba guhamo umuriro ukaka kana amazi akiri mu kanwa. Nayinzi ko hari abari mu kikere. Iyo ngimeze nka peteroli noro yahita kwica kabisa. So nizere ko rero track ya Angel mwayibonye mugomba no kujya kuyishaka mukayireba mukamushyigikira ngira ngo iri kuri YouTube channel yawe. Angel Mutoni. Angel na LHD. Yeah, why? Sorry? Kubera iki washyize ebyiri? Nabikoze kera kuko hari hari aba Angel Mutoni benshi kuri za Facebook si wizi se izina ryanjye nago riri very ni izina rusange ni kuvuze. So nahise senshiraho double L kuko nundi hari kuntu abantu bamwe banyita Angel. So mitanshiraho double L kugira ngo nyine have to be gutandukana n'abandi. So mugere mwishaka bisa mu mushyigikire Angel Mutoni the hip hop goddess. Yeah, ari kumwe na Kivumi track itwa Bounce niyo yabazanye mukanya turayisubizamo before we sign out. Ariko wari wanyemereye kuraza kuma ka kapera ka verse ya yo muri Pura. Hey, Kapula. Okay. Love you. Nukwikora iri ya kapera ya Taris. A kapera 44. How do you like it? No worries, I can do it. Natural. We bounce. We pull up, we don't care about your feelings. Pull up feeling high up on the ceiling. Pull up Namitino with the team in. Tuko tayari, bring the heat then. Ah, pull up cause we live in La Vida Loca. Straight from Kigali, I mean that proper. Abadute shumanya tuti toka. Abandi mufatane, we go like isompa. But don't slow it down. According to the gospel, we're the talk of the town. You can feel it from the sound. See the bodies to the ground. Got the ears wavy. Flows that it sound like. Pass me the soda. We taking control of it. Lid in your soda. Get out of your corner. Got to go if you wanna drop it. Mada! Ewana kabisa iyo ngiyo iyo niririmbye abantu bose baba very excited for that. Ewana, it's really amazing. It's a blessing to see that people enjoyed it. Yeah, it's amazing. Byagutwagiye kingana iki kwiruka yandika no kwirecording. Funny enough nago byatinze kuko again ni ubwa mbere nari nkoranye na Kivumbi twese turi muri studio turi kwandika muri corners zacu Toxic yatubwiye ngo tuze. So it was beats yo nyine yari fite like rhythm iri easy kwandikaho. Yeah, so nago byafashe igihe kirekire kabisa. By 20 minutes we were all done twese twarangije. Zafata umwanya wo kugira ngo anadusobanure ibyo yaririmbaga numvishemo niba ntaniwe cyo kandi ngo ka pasa soda. Eh, wigeze uvuga ngo pass the soda? Ubwo ngomba gusubira inyuma nkavuga nka pass the soda. Yes, I think I say pass the soda. Tuzafata umwanya wo kugira ngo ayidusobanure. Nuko kohereza lyrics tukahita tuzivuga zose one by one. Big time. Yeah, that's what's up. So wakoze cyane kabisa. Wakoze cyane. Twizere ko tutazongera kukubura.
kabisa keep the fire burning. Yes. Kabisa. Yeah, track yitwa Bounce muyishake muyirebe. Ndumva tugenda kongera kwisubizamo umuntu wende ugishiraho TV utarayibona akabasha kwibona. Anything you want to say before we top up? Navuga, what I would say is thank you for the support deja abantu bari ku supporting and keep supporting. Mugende kuri social media zanjye ni Angel Mutoni double L and kuri Instagram, TikTok, all of those and ngiye nyine nkuko nabivuze ngiye kugenda mbaha more things ubungu and shout out ku bakoze video ba Easy Cuts, the big team na bakoze audio Berk Music hamwe na S4DM na Mastola Music. This is a song I feel like ndashako iba song ya summer abantu bishime, listen to it and have a good time. Yeah. So I hope you guys enjoy it. Yeah, definitely yes. S4DM arachawaho. Arachawaho kabisa. Eh, arashize igihe kinini na mwumva kabisa. Yeah, yeah. Please say hi to him when you go back. Na Barrick umusurize cyane. So. You know those guys ba Barrick urumva Brenda. Ni nabantu batangiye gukora music yo mu Rwanda twizera ko bishoboka. OG. And our drama, man, to me, it was unbelievable. Narabu mfanga mfanga. Say, our drama. Na wanyarugwanda. Ichinu chitko aga Barrick Music. Shout out to you guys. TFP, everybody, waruri muriri movement, man. It was something else. Kandi barazikora gukumva. It's almost the same thing hibyo tukumva biri gusohoka muri America. Back to that time, tukumva indirimbo za ba DJ Khaled. Abaraperi bari bagezweho n'iki n'iki, so agenda zana abantu benshi bameze gutyo. And I love the fact that kwa gikomeje nyine gusunika talents nyinshi cyane paka n'ubu ngubu. It's keeping the fire burning. Barrick, big shout out to you, man. You're a legend. Respect. Yeah, track rero yitwa Bounce. Tugiye kongera tuyereka abantu niba ari gutuninga, nizere kuri kuryohera cyane. Twebwe tuzasubira ubutaha. Have a nice weekend. Thank you, you too. All right. Enjoy. Have a nice weekend to Brenda. All right, DJ Mu. Enjoy your Friday, man. Where are you playing tonight? B-Flex. Akwa kamarare diskara shize. Niwaru kufujichi biganza. Nishukiri wariri asichana. Mwako ni akora kazi. Yo, chop the thing. Let's go. We'll be back on Sunday, guys. Have a nice weekend. The Choice Live.